Mama Alexi turabashimiye kubw'uyu muceri twaryohewe bisa niho kimwe nari nshatse kuvuga nuko mana ngiye kuna abantu benshi bamfata ntabwo ariko mba ndi ubundi ndi umuntu ukwereka icyo nshaka kumbonamo uwo ndiwe wanyawe nta muntu muzi ntekereza ko n'uyu tubana ntabwo yansobanura bamuhaye mikoro ngo sobanura Derek nta kintu yavuga njye ndacanganya ubwanjye rero njye nkwereka uwo nshaka yukubona kuri njyewe ntabwo nshobora kukwereka ngo Derek ndi muntu ki ko Derek ndi umuntu wanyuze mu buntu bwinshi cyane bw'ubuzima bubi cyane ubwiza cyane rero nta kintu wambwira so mu ijambo rimwe icyo nashaka kwivugira nashaka gushimira umusheri wanjye umukunzi wanjye umugore wanjye uwo neganya kubyarana nawe nabwo nta nubwo mbiteganya biri ready tayari ejo oya bivuga ngo ejo ushobora kumva tugarutse mu kiganiro mbabwira ngo utuvugana tugiye kwibaruka mane nabwo n'abantu bajye bafata urukundo rwacu nka planka mubivane muri ibyo bibora nanjye ndamushimira cyane ku magambo ambwiye nyine biranshimishije kandi binkoze ku mutima nyine ndamukunda cyane kandi ndamwubaha kuko nyine ni uw'agaciro cyane mu buzima bwanjye ni umuntu ukomeye nyine mu buzima bwanjye ikindi ndashimira Alexi nyine twishimye cyane ku bintu yadukoreye ndi kumwe n'abashuti banjye kumwe na famiye yanjye gusa nyine ndishimye kandi ikindi nizere ko utari nka babandi bazaza ngo baturekure ndagira ngo wadufashe turi family ubigume gutyo ntuzaze ngo ugende kubera ko ari business nibyo koko iyo abantu bagomba gukurikirana business barabikora ariko twe yaje kuduhitamo kuko turi famiye turimo turarya dore ubu turi kurya reka dukore ikiganiro rero turi kugikora reka turaguhamagara nyuma biri kuvuga mwana wanjye asike uri kuwatangiye ngwino mani nawe urye ntuzi ubwo uyu muceri ndi kurya kubera umuntu w'umudiyasipora bita alegisi nkunzi ngoma ndamwita alegisi papa wanjye uwo ngo subade kuvuga nyose uri kumva ndavuze ngo ni viye wanjye bamwita nkunzi ngoma niko aregusi ari muri amerika kungurira umuceri nako mana abantu badutera inkunga nkuko aregusi aduteye inkunga biri seriye nari kujya kujya imbere ya kamera nimumara kumbwira ko inyama mazi n'ibindi byose birangirije mpamvu nahise ko dukingirije ubwo urumva kamera irakubona gusa ngufashe mikoro shumi nizere ko mwese murimo afata inyama zikahita akitagira babibonye yari kuri kamera biriya bintu bijemo ntukabyimbe ese aske kuticara koko dada ese we siyamba ni ikintu wa muntu ntekeke bantu bacu turi kurya uno muceri kubera uryoshye kubi kubera dusanze kurya kubera se wariye da dusa ntabwo ari kurya ikibazo kameramani eri mwese uragiye utariye mwana wanjye babaye ukora ikiganiro wowe utari kure none se ndaba mvuga iki kandi muri kurya mubwiye ngo ariko se muri kurya byose ndetse ntabwo twabyigure cyane ngo twabyigure utubazo
Ngereyo ndakubajije. Mbaza nyine. Ibiryo byavuye ku ikofi yawe cyangwa Ngo byavuye ku ikofi yanjye. Ni umuntu bita Nkunzire muri Amerika. Nabagiye akora. Ni umuntu uvuga bafate. Eu tô também com dois. Não vá. Que mulher de mim. Vamos ver em casa de mim. A tua ainda nem ainda virá caraca. Mas assim do outro. Não conhece nada, Guilherme. Inkoko yose ntago yuzuye. Bigaragara ko tujya tukibiri twabaye bene. Koko. Uwo wese kireba edeca amaboko abiri we. Niyo mpamvu wibigirira mintoza sheri wanjye turi kuganira. Ndiye ntago mwahaga abana ba. Ndiye ntago mwahaga sha. Basikoramo uvuge ati uyu muntu watugura umuceri umushimire. Sana kuri ndamushimire. Nitwa nde? Mbere y'Imana Nkunzi Ngoma Alex. Nkunzi Ngoma. Icyo ngicyo. Alex. Nawe ugira ikintu umusaba basa azagukorere mu buzima. Aranakunze aravuze ngo uradutse wakaza ntabwo mbere akabivuze. Icyo twamusaba ni ukugumya kudushyigikira mu byo dukora. Aragutera inkunga ngo yavuga ku giti cyawe vuga ku giti cyawe buri muntu wese ntagira icyo amusaba nk'umuntu udutera inkunga nsabe neza nsabe nabi nsabe neza urumva imyaka yanjye nshaje hari ikintu nifuza kuzabona icyo kintu kuzibona ku ishusho gusa kuzifata ari izanjye ushaka kuzifata ari izawe nawe usabye icyo cyifuzo ntabwo yazakima ahubwo reka musabe neza musabye neza amuhungu usaba mube musaba mbe mitekere rero mereza musabe yarega si ngenda gushimira ku bw'uyu muceri waduhaye nawe watumye turya mbese gato mbanze muri mbanze twamushimira ibyo yaguhaye yego ni umusaza uba muri amerika ni umuntu aracyari umusore akunda showbiz ibaze ko dutera inkunga akatubwira ati mugende murye umuceri ndishyura uri kumva ni abantu bake babikora kuba bakubona muri filimi batazi ngo ubaye huta akavuga ati ngende baremeye uri kumva rero ikintu njye namusaba nta telefone ifite ikora neza uzanyoreze telefone nziza urakoze Alex yabyumvise Alex, turagushimiye kubw'uyu muceri watuguriye uri kumva kandi yavuze ngo nsa n'umukobwa wanjye nanjye musabye iki hano musabye 14 iPhone 14 Pro Max oya ntabwo nifuza nyakubahwa Bwana Alex reka mbabwire mbareba njye nitwa Franco ndi umukameramani ndabura kamera mwuko abyara mwe kuko amashusho mfite ntago ahamagije nifuza gufata amashusho nk'ayo mu ijuru niyo mpamvu ngira ngo muntere inkunga mbashe kubona kamera nziza ndagushimiye ndabashimiye cyane turabasuje na nyakubahwa mwaduteye inkunga tukaba turi kurya umuceri ubwo mwami yose Nkunzi Ngoma Alex turabashimiye kubw'uyu muceri twaryohewe gusa ibyo birahagije murakoze nagusaba ubaye ufite umusore w'umudiyasipora ni ukuri nshaka umudiyasipora pe asigaye yarahindutse kwa jana abona kimenyi
mukamuhereza amafaranga menshi Imana. Nuko dukomeza kumirwa. Dukomeje ibintu byose tuvuze turi kumubeshya. Simana kutari kurya daki. Tari kurya. Umuntu uri kurya atavuga. Umuntu nawe yigeze. Ni baba gwe. Muhereze. Tangira kugira ngo yigeze avuga. Bashishimira, bashishimira wawe. Daki. Kangwe nawe usa. Ifuka rukotana. Eh murakoze ndishimye. Murakoze gucecete. Ngiye ikintu nisabira. Ndifuza ko nanjye yamenya umwe umuntu umwe ugize muri team ingana gutya nitwa Denise tukaba inshuti nicyo kintu ngiye numva namusaba murakoze ibyo birahagije murakoze abandi mwese ntabwo mwasabye ubushuti bwe bego mu cadre wambara ukazajya guhingira uno muntu urabibonye arabanza agakukumba akagira gute ubutaha tuzagura imiceri ibiri ntese nyine mwaba murya ntago murya rwose asuka ubundi rata ni wowe uzi kurya rwose ewana Nese murajya gukaraba mutanduruye mwabanje mugakuraho bino mwamenye ku meza Njye sanasangiye namwe Se urwaye bayiki ko ari mu kibada rwose nkunze ingoma Alexi wakoze cyane Imana iguhe umugisha n'ubutaha uzongere udukorera akantu nk'aka ngaka rwose abakinnyi ari benshi bataje kubera ko nyine twari bakeya ariko ndashimira Radusse biradusaba avuye mu gatsata araduhaguruka kureba babaruhaguruka kureba uyu mwana w'umukobwa ni inshuti yanjye telefone yishyira hariya uze uhaguruke duhagarare hano duhagarare hano nyura hirya oya agiye kuzadukora n'ibindi birenze ibi ngibi ngo ni akantu gatoya aho ngaho ntabwo ari subira inyuma cyangwa hano birahagije Alegisi ndajya ngushimira uno muntu umwana w'umukobwa ni umwana njya mpamagara nubwo yaba aryamanye na mukecuru we arambwira ati mukecuru kamaze nitabira ukotana tugiye gukina filimi aza for free nta kintu nabona namuhemba urumva ni supportama buri munsi rero ni umuntu ushimira dore umwana ubwo yariye kubera ararwaye arwaye igifu ariko kubera imana zakira rero ndamushimira cyane ndagira ngo urumva turi gukora akantu nyine nshimira buri umwe wese waje hano umutuzo ufite muri iyi minsi muri kumva turiye umuceri ibaze ko ntabwo yariye ariko yemeye araza ntabwo yari ariko yemeye araza urumva rero ni ikintu uri gukingiriza itara tugiye kubibikara uri kumva urumva yemeye araza rero urumva ni ikintu gikomeye aba yakoze radunda gushimiye kandi ni ukuri wakoze yego nawe wakoze cyane biri seri rero duhari ikibazo wambaza njyewe wambaza nari icyo wumva umutima wawe uninira muri wowe
bino bintu reka mbabwize ukuri bino bintu turi kubikora nago turabona amafaranga yo guhembwa ngo duhembwe abakinnyi ariko bano bana b'abakobwa baritanga n'ukuri kw'Imana utanahara kanasaje n'abonye n'ubundi muri mesite muri home uvuga ngo ugaragara nk'umuntu ukunda abagore cyane kandi koko nkusubize nge y'abagore ndabakunda kuko sinakunda abahungu bagenzi banjye na Maritazara arahari aracyariho arahumeka ndinde yo gutatira igihango cya Maritazara ari umuntu ugendana nawe ufite umugabo nge nafite umugabo muri abagobwa oya nge muri abakobwa nta muntu njya nereta muri aba bose ndabafata nka inshuti ahubwo ndarenga nkajya gutereta inyuma yawe Maritazara nta wari uzi ko abatereta Maritazara oya ariko ntago ndi Maritazara yendi rukotana ndavuze kari rodo ndikashimire rero uyu muvandimwe Derek kwahuye kubera imana ndamushimira nawe ni umuntu uba witanga mu bintu dukora ewan turi gukora n'ukuri mujye mudusupporte mu jambo rite imoso tuvuge neza turi mu jambo rite imoso nvuga ngo rero ibi bingi bitwe nta regisi wabikoze ariko ngiye nanye mbonero ngiye gushimira abantu dukina na filime mana umuntu araza akagusupportinga nani jana umuhaye agavi wabo akaza akazana imyenda ye na myenda namukodesheje naki ariko araza akajya kuri kamera agakina kandi akanisha akanagtinga neza yarangiza agataha akavuga ati mwakoze ibaze icyo kintu cyonyine ndashimira Derek rero niwe muntu ufata amashusho akaneditinga urumva kaza aba yakoze nakazi kaba gakomeye ndamutse ngiye kumwishyura sinabona yo mwishyura urumva rero ni umuntu w'umugabo nawe Derek ndagushimiye rero si cyane yego ariko icyano cy'ambere abana ba Legacy baragukunda byatari nawe yabikubwiye baragufana abana kandi nawe abana ba Alexi y'umuntu amfana nanjye ubundi mbamukunda cyane kubera yuko bro abafana nibo batugira ba danje yego oya wikivugisha ngo nanjye speech ko turi kuvuga ibintu byubaka mese niba abana bamfana ni gute nababwira ikintu cyiza ugomba kukibabwira mana ngiye ni muzambure tuba turi muri izi vibes z'ibiryo n'ibiki cyangwa mubone turi mu mapuranka n'ibiki twasoze turi kumanyagurana uvuge ngo Derek niko nimero ya ahubwo tuba tugira ngo duha abantu ibyishimo ariko ubundi ngiye ndi umuntu wisereye cyane kindi umuntu wese unkunda nanjye ndamukunda kubera yuko budahari kwasubira iwacu cyane rwose kwivuka noneho yepfo yo kugaza kandi kuba dutangiye gutera intambwe noya dukora ibyacu na mu boss uduhagaze hejuru ni umurongo mwiza w'ubuzima twatangiye uyu munsi abantu bose turi gukorana nabo ntabwo twavuga ngo boss ahubwo dukorana as like partnership friendly nyine turi abantu bahura nk'abavandimwe yapana kuvuga ngo umuntu yahagaze hejuru ndi rero ni ikintu cyiza ejo mu myaka itanu nanjye nzafite ibikorwa bya danje rukotana ruko ndaruko abo twazamukanye bose nyine niyo mpamvu mu buzima uyu noneho ibaze ngwino hano tica uyu muntu yigisha secondaire mu wa kabiri ni ukuri kw'Imana uzahantu yaturutse hano bita igicumbi ibaze urugendo abe yafashe akavuga atari kiti mu ngomba kwijoininga uri kumva urumva urukundo abakunda ibi bintu wewe warangiza ukaza muri comment ukavuga ngo ariko ngo ntago ngo bimeze gukena ngo ibaze ari ku rugo rukunda kunda sinema nyarwanda ni ukuri dukeneye support zanyu wagira ikintu ubwira basi n'aba diaspora cyangwa n'abantu bose bari mu Rwanda hangaha Rukotana nzabashingira nzabashingira mwese kubagura nge nzabashingira nati ibintu Rukotana ravuze nibyo wigisha secondaire yego mu wa kabiri igicumbi muretama cyane urakoze no ngaho history tunubwira abantu ko wa joininze nyine itimu yacu okay icyo navuga cyo ndishimye kuba ndi kumwe n'abandimwe nk'aba ngaba turi gusangira ahantu hamwe yego ni ibintu birenze kandi n'iby'agaciro man ibinkoze ku mutima kuzi ko ngena n'abantu y'umwe mu bafana y'uno yari umwe mu bafana kugira ngo rwego yego yari umwe mu ndakugira amahirwe none turi gusangira yego ibirenze ibyo ngibyo na mahara bakubita kongereza ko tuzagira ngo ni mugenzi wawe ndi kumwe rero n'undi mukobwa uyu mukobwa mubona hano yaretse akazi aravuga ati ngiye ngomba kujoining ino team dutangira ibintu byinyi uyu mwana mwiza ariko dada yakinnye filime bwa mbere tutabona ko afite impano yari afite impano pe yaje mu yagtinga nk'umuntu usanzwe maze n'imyaka ibiri muri sinema urumva itanemera
yaba yaturutse mu gatsata akemera kuvuga ati yewe ndaje mu gatsata kwa baruko hejuru hejuru mu ishyamba hejuru ngewe ndakubona uko navuze igicumbi ko yishimye eh nge nuruka inyamirambo dereka turuka inyamirambo nadusa turuka mu gatsata urumva wowe ugomba uyaturuka igicumbi nose mvuga kuturuka wajuba produit wanyu kwera abantu babaye bati eh ngira ngo nawe wagira ikintu umbwira abafana akira Ariko ni dutangira plaque ya mbere njye ndukorana njye nakoranye na Derek na Waruga turi batatu mu muhanda nambaye ikanzu icyo gihe ndabyibuka nibwo twatangiye tatubona ko ibintu bishoboka rero uyu muntu nawe nibwo namumenye mundi namubonaga ngabonana icyana cyiza cyadanje ariko nubwo mubona ari kimwe ngore ku mwende okay hanga ariko hano ku maso singore ifuhe rero ri hano nanjye birasaba ko shaka umuntu wanjye Waruga rero aritanga ibaze kuba ari umugore w'umuntu akava mu rugo akava koza ibyombo akava guteka akava kugira gute kuvuga terekanye imbere ya kamera supporting urukundo sibyo urumva ni hari abagore benshi batabikora sibyo ukaba uri umuntu uri mu social media ariko ari wo bibamo ariko umugore wawe atabibamo ibaze ka gushyigikira muri ibi byose kandi kirenze avi wawe akazi wanjye akavi wanjye akazi wawe akavi bakazi wanjye ariko mu bijyanye n'akazi ntago mvuze mu bijyanye n'inuzi utaza kujya n'ibindi urumva rero ni umuntu mwiza cyane kandi na mama we turamukunda je ndamuhamagaye ngo ati tuzaza igisenyi tuze twatwe kandi ngo tuzajyayo tuzajyayo biri se umva se man imwe na rimwe nyine ubite no burya umuntu abareba abandi aryo ureba ubundi abajama abantu bato nyine babita abantu b'imbwa abantu badashoboye cyangwa se abantu nyine biteye n'imyaka ukanareba umuntu baby face ukavuga ati uyu muntu aracyafite amashereka sibyo se ariko buriya Njye njambwira ababebi cyangwa se nabandi ba mama muri rusange. Nuzarebe ishusho y'umusore mukundana. Wirirwa mu biyobya bwenge. Wirirwa atagukindagura. Wirirwa atazi inshingano zawe. Atazi ngo umugore ni iki nyine wirirwa nta kindi kintu kihari mwahoze mu miserere nurangiza umwita imbwa uhindukira unita abandi imbwa. Ni ikosa ribi cyane. Kubera yuko muri story yanjye nge ndu umugabo. Noneho muri story yawe niba ufite umugabo mbwa Nukaje gufata uriya mugabo ngo umugereranye n'abandi bagabo. Kubera ko nge ndu umugabo w'umugore uri hano. Dore nguyo. Nawe mu gihe umugore wanjye atafashe mike nganyitimbwa, wowe nta burenganzira ufite bwo kunyita ngo ndimbwa. Ubwo ni kuvuga abasore bose muri rusange.
kubera yuko nge nawe imana hari ibintu biba bitangaje binashekeje ku banyarwanda sometimes hari abanyarwanda bajya bitesha agaciro bataka kitesheje gufata account yawe yanditse amazina yawe ukajya muri comment ugiye gutuka umuntu ngo urimbwa cyangwa se n'irindi zina nge njyama urugero bano baje nibo ku ma comment abaje benshi bashaka gutera imbere ngo bagere baze muri izi media turimo urugero arigeza muri comment agatuka Delic kamutuka ati uri igikinda kwanga nibiki none umunsi umwe kana washaka kuza muri ibintu tukaba tuzahurira hano kuri Great Hotel umunsi umwe atanabizi twahurira kandi nabwo abazayagara kambonye wa muntu yahuraga mubona kuri video amubonye face to face agiye kunyenera amahirwe yo kumukinisha none ntazi ko ngiye nk'umuntu uri person ngomba gufata ya comment nkayibika mu mutwe na rya zina yibuke ko abayashyize amazina kuri account ye mbwira uwo muntu amahirwe arayabuzeje uriki yakagatutsi ka fake kandi ejo niba umuhanzi yagiye mu ntara muri bira bya iwacu na muzika bagakenera umuhanzi wo muri quartier ati umuhanzi wanyu wa mbere ninde n'uyu muntu uwo muntu bamufata bamushyira kuri stage bagasanga ni wa muhanzi wirirwa muri comment uvuga ngo urimbwa ntago uzi gufasha ba upcoming ntago uzi gufasha uri ikigo ry'inacyo maze mana uri gutukana kandi Bruce Melody urugero yaragwereje iki amahirwe yo kuza kuri stage kumwahamaga ukabubuza iki amahirwe yawe naho kimwe nari nshatse kuvuga nuko mana ngiye kuna abantu benshi bamfata ntabwo ariko mba ndi ubundi ndi umuntu ukwereka icyo nshaka kumbonamo uwo ndiwe wanyawe nta muntu muzi ntekereza ko n'uyu tubana ntago yansobanura bamuhaye mikoro ngo sobanura Derek nta kintu yavuga nge ndacanganya ubwanjye rero nge nkwereka uwo nshaka yukubona wa kuri ngewe ntabwo nshaka kukwereka ngo Derek ndi muntu ko Derek ndi umuntu wanyuze mu buntu bwinshi cyane bw'ubuzima bubi cyane ubwiza cyane rero nta kintu wambwira so mu ijambo rimwe icyo nashaka kwivugira nashaka gushimira umusheri wanjye umukunzi wanjye umugore wanjye uboneganya kubyarana nawe nabwo na nubwo mbiteganya biri ready tayari ejo oya bivuga ngo ejo ushobora kumva tugarutse mu kigano mbabwira ngo utuvugana tugiye kwibaruka mane nabwo nabantu bajya bafata urukundo rwacu nka planka mubivane muri ibyo biboro ntabwo ari planka impamvu mba namuzanye muri video kujya mu mubone si nuko wende yabikundaga cyane cyangwa se ngiye nkunda ko aza muri video ukizi video ushobora kuzihuramo n'umujeni mwiza akaza tubatuye umugore wawe utabikunda mane abantu turafuwa tujye twemera aho ngiye kuba mba naravuze ngo muzane si uko nanjye nagira umutima cyane amukunda ngo muzane bamukora kure bagire gute ahubwo ni ukugira ngo amenye yuko ibyo ndimo bifitiye agaciro umuryango wacu kubera yuko nge nta kandi kazi ngira naka ngaka ntavuge ngo Derek niba agurutse mu rugo wagiye guhura na ba Raduce yagiye guhura na bandi yaririrwa na muri timu buraririrwa tereta buraririrwa agira ute niba agira ahantu bakarara bitewe n'akazi bararara mu busambanyi oya nyene yabone rihaso zanjye ejo we navuga ati nk'umugore ngendarambiwe noneho nza akazi kawe nzi uburyo witwaramo itsoke azi umugabo waramwizeye ijana ku ijana ntabwo nshaka ko azasigara mu rugo avuga ngo Derek yagiyemo nako akwanza abanzi baranze ndi umuntu udashurashura icyo ni icya mbere sibyo ariko impamvu nashurashura si uko ntagira umutima nk'uw'abandi bagabo ahubwo ni uko turi kumwe amaza muri byose uri umuntu ugwaza muri byose man respect izina ry'Imana hari ibintu nyine umuntu agwaza amagukubita urukundo rwa OG kumvura tuje nta kibazo nyine akubwiza ukuri utuntu twose nyine akwitaho mu rugo nk'uko bikwiye aho uzi gutunga umugore ukajya umera nk'aho ubwo wowe washatswe nanjye dore nabonye uti sibyo rero uyu mugore wanjye ikintu cya mbere mushimira mana nyitaho mu bintu byose bishoboka nyine hasi hejuru mvuze ngo naga nyitaho nubwo nyine ari utuntu tumwe na tumwe tuba duhuriramo ariko buriya mu buzima nazi bana zidakomanye amahembe ibyo ni ibisanzwe ntabwo bibaho rero ikintu cya mbere mvuze kuri iyi cano ya Ngoma TV show ni naho hambere mbivugiye n'abamva mane mwabireba muri babiri mwabireba muri batatu nabo bindeba gusa we muntu wese uri burebe kino kiganiro ugisharinge sibyo kuko gishobora gufasha mugenzi wawe cyakigafasha undi muntu bro mu buzima uzatinyuka urashoboye ntuzavuge ngo so kubera ko yashatse ngafite imyaka 45 uje ngo cyabagukanke ngo agenda ngo nawe ngo uzabona ngo ibyo nk'ibyo nabonye ibyo wabonye ntabwo bindeba nge nyeneye kubona ibyanjye wimbwira ngo data ko yarashatse afite 50 ngo nanjye mbikurikize ntabwo bibaho ndeka nshake n'ibinanira ntabwo ndi umupfuye nanjye ubwo nzaza mvuge ngo nk'uko ibintu byacu bikoreye kuri social media mvuge ngo byananiye mu nkomere ariko winci intege
hagwa kawe uvuga ati byibura ari umuntu muzima utari kujya kwishyura indaya ku muhanda utari kujya kugura indaya yirwa apesa ngo yanduze ibirwara girute ari umuntu ufasha umwanzu uvuze ngo nkoze igikorwa ngiye gushaka ntabwo nyiri muri izo jagarajaga ariko abanyarwanda bla bla so uruga wanje ndagukunda cyane kandi saba imana ko nzakugumana iteka ryose mu buzima nzabamo ndumva aribyo uruga minota mike yatugenda ko tugiye kujya ahantu bita ba bahawe murakoze cyane okay nanjye ndamushimira cyane ku magambo ambwiye nyine biranshimishije kandi binkoze ku mutima nyera ndamukunda cyane kandi ndamwubaha kuko nyine n'uw'agaciro cyane mu buzima bwanjye ni umuntu ukomeye nyine mu buzima bwanjye ikindi ndashimira Alex nyine twishimye cyane ku bintu yadukoreye ni iby'agaciro nyine umuntu nyine ubu gutekerezaho nyine abagukunda rero nawe ugomba nyine kumukunda wenda ntabwo tumuza amaso ku maso ariko nyine ahari nawe yumve yuko tumukunze kandi turamushimiye cyane ku byo yadukoreye ikindi turashimira abafana bacu n'abakunzi bacu bajye bakomeza nyine badusapotinge ku byo dukora murakoze aske niwe muntu utaravuga aske rero reka mbaze aske mubona uyu niwe muntu uhagarara kuri kamera ishusho ryose mubona niba warigizemo uruhare nimugafate abantu rero ngo urabona ngo ese ko yamufasha ahengamye ubwo niko nyine biba bimeze ugomba kubireba bihengamye urumva aske nyine ubwo uruhande aba yafashemo nyine ni urwo nyine rero ni mani ishusho riragora urumva akadefa agira konyine ubu uri igikara rwose ubwo uragatoye ntabwo yagukamera ariko ubu uri inzobe agutunga kamera ukaza usa n'umuzungu rero aske nawe ndamushimira ni umuntu uhagarara kuri kamera kandi akavuga kabisa agakora buri kimwe cyose hari n'igihe aza akanakina akatinga kandi kamera yisize hariya rero aske ijambo rito tukajya hari ahantu baratwica thank you so much first of all nge ndabanza nshimire mami wanjye nimba nza gushimira kubera ko iyo ndi mu bihe byiza abahari niyo ndi mu bihe bibi nabwo ntekereza ko abahari ya kandi niwe umuntu wa mbere ujya unsengera amasengesho menshi kurusha abandi bantu bose niyo mpamvu no kuba ndi hano ndabimukesha kuko yababigizemo uruhare mu buryo bw'umwuka so ikindi cya kabiri ndashimira umuniga bita Alex yihangane nge ntabwo navuge imvugo nk'iyo yifuza ko mvuga ibyanjye ndashimira umuniga bita Alex kuba waduhaye agaciro kugeza ubwo nanjye ngeraho ngira agaciro nuvuga ngo impamvu mvuze iri jambo kuba yaduhaye agaciro kugira ubwo nanjye ngira agaciro twigabane gato tuba turi ari inyuma ya kamera ntabwo abantu benshi bakunda kuduha agaciro uba usanga bita ku mahiti menshi abantu bari gukora agasohoka ariko ntabwo bajya bita ngo ubundi kugira ngo iki kintu mba mbonye cyiza gutya cyangwa se kugira ngo mbashe kumenya uyu muntu mbonye amaso ku maso byaturutse he ntabwo abantu mukunda kumenya ngo abantu bakoze ibintu byose biri kubatambuka mu maso cyangwa se ibintu mwabashije kwishimira ni bande icyo kintu ndakibanengaho waba uri umufana waba uri inde ntikunenzeho gusa nanone nshimye ko mubireba cyane abo mubonye mukabashima nyine mukabubaha mukanabakunda ariko nongere nshime Alex thank you so much kubera ko kakanya nanjye mpagaze aha ngaha imbere ndi kumwe n'abashuti banjye kumwe na famiye yanjye gusa nyine ndishimye kandi ikindi nizere ko utari nka babandi bazaza ngo baturekure ndagira ngo wadufashe turi family ubigume gutyo ntuzaze ngo ugende kubera ko ari business nibyo koko iyo abantu bagomba gukurikirana business barabikora ariko twaje kuduhitamo kuko turi famiye siko bimeze niyo mpamvu ngushimira cyane nongere nshimire n'umusuwiti wanjye ahantu hose ari ntabwo nzi ahantu ari nta n'izina ryose basi
Besho ni ingizine. Ntago ari ngombwa kuko none dushobora kuba turi kumwe none ejo bikanga nkaza nundi. Rero nge nta muntu uhora uri tayari mu buzima bwanjye. Bari gute waba marita za. None se gamanze nkubaze bro. Agakanye ufite umugore ukunda murabanye. Napfuze ihangano ubeho wa peke. Oya nako bimwe. Uzamure kuzanundi. Mbo nibyo koko ariko ntabwo nkuvuze wihangane ntabwo ndabana nawe. Kuko njyewe ejo nakoreka nkifatira undi ariko reka ngushimire kwa kuri mu buzima bwanjye gusugezwe ariko sinkuvuze kuko rimwe na rimwe nyina ari ahantu henshi untabara gusa nyine ndabigushimira cyane ya mbo nshimire cyane uyu mujene bita Derrick mama mvuze ngo ndamushimira cyane ukumumbona uku sinigeze mbabara cyane mu buzima bwanjye ariko kubera uyu mujene nabaje gusobanukirwa isi yo hanze nge namye nibera mu rugo ubundi nimenyera ngo papa wanjye na mami wanjye nibi ngibi bihari twagiye ariko kubera uyu muniga yanyigishije ubuzima bwo hanze ndamushimira cyane kugezana n'isaha ni Big Brother turanabana no mu nzu ntago ngiye kure niyo byarebwa n'abantu babiri abo babiri babirebye bagirize ubushake bamenye ko ngushimiye ndabeshye ya nabantu batekereza ibindi bintu bitari byiza ku uyu muniga waratakaye kubera ko nyine warayobye tu kandi abo bantu bose baba bari hano ikintu cya mbere nababwira wacika intege utacika intege kuba wageze aha ngaha gusa uri kumwe natwe ibi mbivuze ndi serie uri umunyamugisha kandi ikindi uza kuba utari umunyamugisha ntabwo ari kuba uri hano niyo mpamvu nyine ahuye natwe umuntu wese ahuye na Derrick aba ari umunyamugisha ibyo ndabivuze ntekereza ko iyo uza kuba utari umunyamugisha wakagombye kuba ufite ibindi bintu urimo wararekanye nawe ariko kubera ko ukiri kumwe nawe uri umunyamugisha kandi ibintu byawe bizaba success igihe nawe utazi yes ndabashimiye cyane nge nitwa Franco ndi Ask Mavin Franco wacu ndi top shutter ndi cameraman aha ubu rero turatashye kandi tumaze kuva ku tuntu n'utundi hanyuma abantu batankure aragisinda gushimiye cyane.